Buretse gato mpuye na Eric. Kive bite ba Eric. Eri, kimubera gakye yasha. Eri. Kimubera gakye. Eri. Bicho. Kive. No ni soma. Eri. Kome. Sinabye ubona ko ngome ho. Eri uraho. Eri, ni kiki gutunguye Kive? Wundi ni kiki gutunguye we mbira mana? Ntagasana. Umuntu we nari nzi ko wasaze. Uri nzi kuri ikindi kigiwiririkira uki kintuze sibwishyaro bigwira rero utamenye nyine ikintu kimeze wari uzi ko nashejwe n'iki se keve icambere nyoko mwe kweso umusaza oya oya utaransubize ntakibazo utaransubize so mwe kweso umusaza buramura muryango ninde muzima urimo kugira ngo ugende nawe wari cyakora wari wakana keze none se keve kuba ukora umusaza n'umugenda n'abandi bamugize akabara abasaza Nabasazi cyane. Ndatse kuvuga ko bamaye kuri byo bisazi nanyaga bambifite. Si byo umuryango se. Si byo umuryango. Umuryango no gusangiye. Sino rya Yesu. Gusereka ngo. Musa nyine byo warabyumeshe pe. Niko, reka nkubaze Kevin. Ibyo byo kuba narashatse mu muryango usaze si byo. Cyangwa se babase nta nubwo ni nabasazi buriya ahubwo bakeneye kwigishwa se bizana rya Yesu naho suri mwarimu tega matwi tega cyangwa suri muganga tega matwi ariko reka mvugire iki tureka no gukisha ibintu ku ruhande kuva nyuko uko yifata kuriya cyo kuno kwifata kuriya nangu ngingo uragiye n'urutwe cyakora wari ufite akazi na keza Eric none se kebe ntacyo gushima none se ati gushimira kebe ntabwo nakurakarira usenda gushimiye none se kankubaze ngiye kuguhera urugero reka ndumunde umugabo ugishimira sha urugero kuri wowe sibyo ariko utarakambye utampereza urugero uramugwe n'ushaka kumwiruka nasubire tamuguru ufite pe urkwaye ibandi urkwaye umusazi oya Kevin umva nagize imana umugore wanje aba muzima ntagari kimwe no wiwabo ikindi none ni wowe uvuga ngo umuryango warasaze nibindi nibikiri bijye wowe ko wavutse wanyu baratse buratse nyumba ko wavutse wanyu barananiwe kuboneza urubyaro ugakura ariko barababyaye umvase ntiwakuze nabi se waragwingiye byatumye nerata gukunda akunda udufaseti akunda udufaseti twavuye mu heki mwigwingira ninya nge utwo n'utumaniri tuba tundiho icyo rero nashaka kukumvisha ko ubi wabona mutese ari abasazi ntaho bihuriye n'urugo rwanjye turukujyanye sibyo ikindi kandi ndabona kamutukaje ntago ari ngombwa wo dukomeza dutikuranya ahubwo imyumvire ufite sibyo iri hasi cyane ugomba kuzajyura n'abantu babagabo babagabo bakanganiriza bakakuganiriza none kukijyanye na nyokoboko wirwa wigeze kuriya ukijyanye na mahura nabande bamuganiriza kukijyanye na mabo kuba bakwiye bamuganiriza nawe niwe ukwiye kubera ko mwese mu muri kimwe wowe uri njya mu bandi njya mu bandi ese brandi wabonye mwene wanyu ariye ne asigaye yirwa curoza imboga hariya
dodo n'inyanya hari ya ruguru ku gasoko ikaba yashishikaye naramubonye ndumirwa mbese hari ni buri abona dodo zizamubira mu mafuta meza azavamo ipantaro azavamo iki buriye nikote yirankubaze bona bira bintu atari sawa ibintu byo gucuruza dodo wabonye ari sane wowe kutagiye ngo zicuruze wowe uzi iki munyana ngo zicuruze shale gucuruza dodo n'inyanya hariya ku gasoko kandi bacecuru niyo rwa mbona nawe uje n'icuruze cyose aragiye sinabishobora pe ariko mbona nari nashoboye arashoboye pe abameze mu cyo dodo zizamuheke nyine zizamuheke yawe ntago nabishobora pe kareka rwose ngiye ntago nacuruza ibintu bya dodo nje nirirwa n'umutwe nicaye Ucuruza dodo ahubwo noneho turetse byarine urebye iwabo abana bagira kandi ubwo abari gushakisha nyine mbese babaho gute mbe nakomeza shakisha rwose ariko dasi namurenganya nimba ari ibyo bibazo iwabo bahuye nabyo nyine byo kubyara benshi badashoboye kurera wenda yarawubaze agiye kujya acuruza dodo abona udufaranga wenda n'izo dodo zigaburire ku bana wenda kwagira ngo banarwaye bwaki wenda bazaye ariko atayira zira n'ingaruka zo kubyara budashoboye kureba mbe nakundi nyine wenda arabubaze pe ahubwo ndumva yaramenye akenge ko kwita kuri famiye yiwe arashoboye pe ari arame muti meze neza se yewe ntakumera neza da cyane arije gushaka utudodo zira naryoshye rero ndabona tumeze neza turonze zimeze neza cyane bazisoroma mu munsi wa none ubu se wandikiye angana ni ijana ijana mureba rero inyanya se nangana inyanya ni desa nka ni sengisi yego disi nose ari urabona bigenda cyangwa hari imbogamizi uri guhura nazo imbogamizi wowe ni zuvu uzi ibintu mama nkoreye aka kanya gutyo murabisikanya murabisikanya ku ihanga byagenze gute se kandi uzi ko ntantutse aguhora iki se ngo ndadandaza ngo ibingibi ngo nanye nzidandaza ako se buriya rinde mama tuzamukorera iki koko nanjye narumvise narashobewe byoroshye rwose akirashyiriramo dodo ibindi tuzabiganira ariko ni ukwihangana nta bucuruzi butagira imbogamizi shyira mwize ngo ushyire umwe muri izi ngizi nta kibazo jya wihangana ubucuruzi bwose bugira imbogamizi iyo ucitse intege biba birangiye ariko iyo wihanganiye imbogamizi ariko ubucuruzi biri bigenda neza mutereka nkubwire mama n'umufashe twete ko yahinduka byi tuzamuganiriza rero nawe kumpera bingeze ahantu tuzareba tuzabigerageza bizakunda akabebe se kare kameze neza kameze neza kare kwirinda ariko njye menye ko koza amasaha yawe sawa ukomeze ucuruze neza Shari wanje ntibindeba. Kabisa kabisa. Ni karibu ni karibu. Yes, tari. Asi mama uri kunkurura gutya kuko hamba barukandeka. Kinyubura kikote. Asi umva tega matwe. Hitujye dufate birabira umuntu abya byose mu cyumwe gikara. Asi mama uradusaba tutanariye. Reba amasaha ahantu ageze. Iri joro kunsohora njyewe. Karya kagiziba. Niryara tajye cyose washanuwe. Ndavuze ngo genda ubafate mu cyumwe gikara. Mwami cha hana rabyo tujye kuganira n'ura mugabo. Mba nchashwa fuse. Mama ibintu byo kudukora ntabwo ari byo nubwo. Tomo ka utije na fuse. Komana. Ubuzima wa mana ariko koko kuki wabumpaye. Mba ari umuntu abanje bo bacyaye na batoya n'ukuri kw'Imana. Aya masa ntiturana rye. Ababyeyi nkabaga ngiye mami yo kinapfa byibura nkaba n'impfubye. Kose kimwe iki kigabo cyo kibakiye kujya hehe zisa. Iki. Bagabo.